igihe nikigera cyo kuba haje ikigeragezo cy'ubukene uramenye ntuzigera uhinduka umugabo wawe ahubwo wowe ugomba gufata igikwembe ukagikenyera kigakomera ukegera umuswala umugabo wawe ukamusabira kumana yabasohotse ukamusabira umugisha we agiye ku rugamba rwo gushakisha ntabwo azingwa arakura hehe ntabwo umugabo akunda umuntu umuduhira mu matwi agaruko babivuga ntabwo aruko babivuga umuco ugomba kugira umuco kandi mu cyumba ntabwo ariho hajyanwa ibibazo babivugira muri salon mu cyumba hajya ibisubizo na hantu ho kuruhukira ntuzatuma umugabo wawe yicuza ahubwo azajya avuga ngo imana yarampaye sibyo iyo rero umushitaje agasanga urashonje gushimira imana umuhayo mazi kuko yagiye wallahi imana izana umugisha urugo ni urugendwa urugo rutagendwa ruragasindwa n'imana afyori kumva twayikaze bakunze ba umurimbo tv tubifurije ibyiza tubifurije kumererwa neza tubifurije kugubwa neza tubifurije umugisha w'imana mwese aho muri muce bitandukanye by'isi hanyuma rero bakunzi bacu turacyari muri wa mwanya mwiza turi mu mwanya wo kuganira kuri za mpanuro umukobwa bagomba kugendana agiye gushyingirwa kugira ngo zimuherekeze azigende yubaka urugo rwiza agende azabe umuhagararizi mwiza w'umuryango yakomotsemo azerekana uburere yareranwe yakuranye ndetse azaburage n'abazamukomokaho bose hanyuma rero turi mu cyicaro turi mu rubohero ubushize hari ibyo twababwiye hanyuma tubabwira ko tuzakomerezaho umubyeyi Anifa yagiye anyura muri byinshi mu nama yagiriye afisa wacu tugiye gushyingira hanyuma avuga byinshi mu byiza by'umugabo avuga uburyo bagomba kwita ku mugabo abakobwa bose cyangwa se abadamu natwe muri rusange tuba tukiri muri urwo rugendo hanyuma avuga ibyiza byose bibamo avuga ko ariko noneho nukuri burya ntabyera ngo de cyangwa se ibintu byose bigira ibyiza bikagira n'ibibi mu kiganiro cyo gikurikiyeho yadusezeranyije ko agiye kutubwira noneho na bya bindi bikomeye bibaho cyangwa se bibamo ni gute umusiramu kazi agomba kubyitwaramo reka tumuhe ikaze na n'ubu aracyari tayari kari mu mubyeyi murakoze cyane Sauda assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Sauda iyo umwana ari bushyingirwe buriya mbafite amarira menshi kandi mbafite amarira menshi habamo amarira abiri habamo amarira y'ibyishimo agira n'amarira y'agahinda undi iyo umwana ari iwabo abateta aba ari umutesi ubundi bavuga ngo umwana uri iwabo avuna umuheha akongeza undi hari ibyishimo byo kuba umwana wabavuye mu rugo atabyariye mu rugo asohotse kuko intumwa y'Imana yatubwiye yuko nubyara umukobwa ukamurera neza ukamusohora bakaba babiri wemerewe aljanna mashallah umwana w'umukobwa buriya intumwa y'Imana yaravuze ngo iyo haza kubaho gutonesha nari gutonesha umwana w'umukobwa abana bose barareshya ariko iyo haza kubaho gutonesha nari gutonesha umwana w'umukobwa rero hari mwibyo byishimo rero byo kuba umwana abatagutesheje agaciro ngo akwandagaze akaguhesha agaciro akaguhesha ishema inshuti y'ababyeyi imiryango bakishima hariya ushobora kurira amarira y'ibyishimo hanyuma cyagiye umwana w'umukobwa arimo kwambara agatimba buriya ngiye ndashira kumba mbibona ko agiye abagiye cyagihe abasaza umuhagarariye cyangwa ise umubyara afata ukuboko agasuhuza umukwe amushikiriza umukobwa we hari ahantu ndarira hari ahantu birandiza kubera ko umubyeyi buriya abagitsinze afashe za nshingano kuba Imana yaramumuhaye hari inshingano iba yaramutegetse umubyeyi harimo kumugirira neza harimo kumwishyurira amashuri kumurera ukamugezaho buri kimwe cyose nk'umubyeyi hanyuma ukanamucunga kugira ngo adatakaze ubusugi kuko abana bacu ni indagizo zacu hamwe n'ibyo rero
umwana w'umukobwa yamaze kubyiruka haba hari ibyonyi byinshi byitwa abasore n'abagabo kugira ngo uhangane n'ibi bintu umwana umushyire kuri gahunda ye kurangazwa n'ibyo byose abamushuka kugira ngo bagire bate bamugereho ibyo byose ugahangana nabyo n'ukuri umubyeyi aba yakoze akazi katoroshye iyo rero ugize amahirwe ukamusohora n'ibyishimo cyagiye umupapa arimo kumutanga rero haba harimo ibyishimo hanyuma hakabazamo n'agahinda kuko abana b'abakobwa buriya n'abana b'abatesi abagiye ku rugamba uru rugamba abagiye kwakira inshingano nk'izo mama we yakiriye kwa se haba harimo inshingano nyinshi sawa haba harimo inshingano nyinshi ubu rero ntabwo ubuzi ngo uyu mwana azatsinda cyangwa azatsindwa yego iyo uhereje umwana mu ishuri nabwo buzingu kizami cya leta azagitsinda cyangwa azagitsinda na mahirwe n'umugisha n'ugusaba imana umusabiri ku mana kugira ngo ubone iki kizami yagitsinda niyo umwana rero bugiye gusohora urabiza urugo habamo byinshi habamo ibyiza habamo nibindi bikomeye ko imana iravuga ngo alana bluana kumbisha in hata nanda muri mujahidina minkum nzabagerageza mu buryo bwose kugeza ubwo menya bihangana cyane kurusha abandi nabwo rero abantu baba bagiye kubana roho ebyiri roho imana imaze kuyirema imaze kuzirema yarazibajije ngo man ana wa man antu man ana wa man ant yani abaza roho ngewe ndinde na namwe muri bande roho zirasubiza ngo wowe ni wowe natwe ni twebwe izo ni roho n'umuremyi wazireme noneho kugira ngo roho ebyiri zibane mu nzu kandi zose zararemewe umunsi umwe kugira ngo roho imwe yumve ko igomba korohera indi ntabwo ari ibintu biba byoroshye sibyo uyu mwana rero ibyo abagiye guhanganamo uyu mwana w'umusore nawe ubu mushatse abafite kamere ye n'uyu mwana w'umukobwa nawe abafite kamere hamwe nubwo tuba turimo kwigisha gutya ntabwo tuba tuzi ijana ku ijana ko azarinjira mu rugamba rw'ubuzima hanyuma rwane atsinde hari igihe ashobora kuneshwa akagaruka umubyeyi w'umugore rero nizo mpungenge abafite ni nayo marira menshi abafite ni nabwo bwoba bwinshi abafite kuko ikigoryi kitwa icya nyina niyo mpamvu rero mba numva mfite amarira uyu mwana aba yishimye kubera ko abashimishijwe no kwiyambarira iriya kanzu ariko ibyo agiye guhura nabyo buriya ntabwo ababizi yagezeyo nibwo amenya ati byawe ndi mama yajyaga ambwira burya ni ukuri abenshi mu bana hari ababa ari n'impfubyi batarabonye abababwira noneho akagenda aziko agiye mu ijuru ritoya yagerayo akazasanga harimo n'izindi ngorane zitandukanye nshobora kugerayo ugasanga umugabo shitani yamwinjiriye araguharaye iminsi mikeya atangiye kukwicisha inzara ariko icyo ni ikigeragezo iyo icyo kigeragezo kije uyu mwana abagomba kugira gute abagomba guca bugufi agafata umuswala akegera imana afisa nugerayo ugahura n'ibintu byitwa amavubi dushaka kuvuga cyangwa inzuki ni ibintu uzahura nabyo bitazagushimishayo ntabwo uzahita uvuga ati rero niba ari ibingibi nari nzi uko ngenje kubaho neza niba ari ibingibi sinabimenyere reka nisubirire mu rugo ntabwo ari kuzabigenza ahubwo uzibuke ko imana muri Qur'an ivuga ngo ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri wasala innallaha ma'asabirina imana iravuga ngo ye mwabemeye nimwifashishe kwihangana no gusenga no gusari mu byukuri imana ibana nabihangana kiriya kigerageza uzahura nacyo kitagushimishije uzamenye yuko ni imana irimo kukugerageza kugira ngo irebe rya sezerano muzakorana ejo umunsi w'ejo bazakubaza ngo afisa wemeye kubana na runaka neza uzemera kubana na runaka mukabana neza nkuko Allah abishaka niba utabishaka nta gahato niba hari abaguhatiye kubana nawe ejo uzabihakane
niba ari wowe wamwikundiye nawe akakwikundira uzabyemeza bazabikubaza inshuro eshatu sibyo iri sezerano ugomba kuriha agaciro cyane afisa iri sezerano nicyo kintu gikomeye ku buzima bwose uzahura na ugiye kubana nawe akaramata ugiye kuzabana nawe akabaramata ukaba mama w'abana be ukazabyara hungu nakobwa insha Allahu hanyuma nawe ukazashingira nkuko nawe bagiye kugushingira ibyiza muzahura azagira muzabisangira nibibi azagira muzabisangira habaho ibihe byiza rero uburumbuke umugisha ukaza ibihe bikagenda neza agafaranga kakaza akakwitaho mukamera neza ukarya icyo ushaka akagusohokana mugatembera mukagirana ibihe byiza ibi nabyo ni ikigeragezo cy'ibyiza hanyuma imana ishobora kubagerageza nanone umugisha ugahagarara akazi kakabura n'amafaranga yo kurya kabura yewe no gusohorwa mu nzu bikaba byazamo niba muramutse mushobora kubana muri mu nzu y'ubukode byose birashoboka urumva igihe nikigera cyo kuba haje ikigeragezo cy'ubukene uramenye ntuzigera uhinduka umugabo wawe ahubwo wowe ugomba gufata igikwembe ukagikenyera kigakomera ukegera umuswala umugabo wawe ukamusabira kumana yabasohotse ukamusabira umugisha we agiye ku rugamba rwo gushakisha ntabwo azingwara kura hehe uretse Imana iri bumuyobore nawe urugamba busigayeho nurwo gusigara ku mavi ukajya ku isengesho ugasari ugasaba Imana kugira ngo umugabo wawe imuyobora aho ifunguro yamushyiriye kuko amafunguro tuba twarayagenewe n'Imana uri kumva afisa noneho intuza iduwa ubusabe bw'umugore ku mugabo we burihuta n'ubusabe bw'umugabo ku mugore we burihuta urumva ntagiye na kimwe bitazacamo neza mu gihe muzaba mushyize hamwe sibyo uzajya umutega amatwi umwubahe uce bugufi umugira inama kukuri umujyanama wiwe uri inshuti yiwe sibyo agiye gusiga ababyeyi be nawe ugiye gusiga ababyeyi bawe mugiye kwigira mu nzu yanyu mu rugo rwanyu mufunda ubuzima bwanyu ubwo rero mugomba gufatana mu nda mu bibi n'ibyiza mukiyambaza Imana Allah azabafasha niwe mutera nkunga urenze abandi batera nkunga sibyo uramenye ntuzumve yuko kuba iriski yabuze umugabo yabigizemo uruhare oya ahubwo umufashe nibiba ngombwa buriya iyi kigeragezo cyabaye butita urabyuka mu gicuku ukabyutsa umugabo wawe mugatawada mugasari mukinginga Imana wallahi Imana irasubiza Imana irumva Imana izi byose Imana ishoboye byose sibyo afisa ntuzigera utererana umugabo wawe ikibazo ni cyiza ngo umubwire ngo byagenze gutya hanyuma ikindi nuko ushobora kugira amase yenda umugabo akaba yagira ingeso yenda zo kwikundira ibiryo uramenye ntuzigera urebuzwa umugabo wawe hari ukuntu abageni sawo bagira gutya ugasanga yaru atetse uturyo dukeye abagabo bararya hari n'abatarya cyane ubugomba kugira uruhare kugira ngo arye ukamwinginga kugira ngo arye uko yatariye agumana rwa rubavurwe rutoye kandi umugabo agomba kugaragaza impinduka z'uko yashatse nta muntu byibuhi byatariye ariko abantu abagabo benshi bararye yani igitsina gabo kirarye uzarebe no mu mashuri muri secondaire abantu biga nyine baba ku ishuri interna abahungu barya kurusha abakobwa nukubera iki nukugira ngo nyine bafite imbaraga ziriya mbaraga zabo ziva mu kurya yego ntabwo ugomba kugerera umugabo nta nubwo ugomba kumureba mu kanwa ngo kongura rya ushobora kubona yaruye nk'isahani ugomba kumwarurira isahani akarya kubwira ngo umwongere ukavuga ngo yego kongo ari kurarya urimo kumutera isoni niyumva umuneguye gutyo azajya kurya muri restaurant ajya ziwa wakoramo yariye muri restaurant kandi ari amafaranga ajyanye muri restaurant yakagombye kugira gute gusugira sibyo rero umugabo arihahira akarya agahaga agashira inzara agashira inyota iki kintu Sauda warakimubwiye komerezaho nokuri waramubwiye ko umugabo ararya nta n'ikintu nawe mafresheri yawe ntabwo azigera yabona mu gihe umugabo ashonje
sibyo eh kandi umugabo akunda amahoro ntabwo akunda ubutiku tiku ukaje inyuma y'umugongo wiwe ukivovota dore nta mavuta mfite yo kwisiga dore nabayikine ntabwo umugabo akunda umuntu muduhira mu matwi agaruko babivuga ntabwo aruko babivuga umuco ugomba kugira umuco kandi mu cyumba ntabwo ariho hajyanwa ibibazo babivugira muri salon mu cyumba hajya ibisubizo nahantu ho kuruhukira sibyo ntabwo ari ahantu hamatiku ntabwo ari ahantu hibibazo simurukiko sibyo wa mwana we nushaka kugira ikintu ubwira umugabo wawe uzashaka ubugenge bwa bundi Sauda yakubwiye ubunyuzemo mu kinyabupfura wiyoroheje uciye bugufi azakumva neza kandi ntabwo umugabo bamubwira ibibazo mu gihe cya stress ananiwe niki oya umugabo amubwira ibibazo mu bihe byiza ni wowe ugomba guharanira rero ibyo bihe byiza kugira ngo ajye ahora muri mudu nziza ugomba kubiharanira cyagiye ubona yashushye mu mutwe gyuca bugufi kandi umubwira utujambo twiza kugira ngo acururukwe umubyiniye kugira ngo urebe kwaseka ugabanye stress sawusi byose niko bimeze ye urabyina hari ukazana ubugoryi bwa ukabyina kugira ngo akunde seke kuko hari ibintu ushobora gukora yararakaye akaturagaseka none ukamubonera cha uri akubyiniye ntuseke waba ufite ufite igisebe ku butima ushaka uburyo bwose bushoboka cyane yuko niyo usekeje umugabo wawe uronka ibihembo ko waremewe kugira ngo ubituze kuri we ubugomba rero kubituze mu buryo bwose bushoboka yewe mwa ntuzatuma umugabo wawe yicuza ahubwo azajya avuga ngo Imana yarampaye sibyo ubwo rero ushobora kugira ibigeragezo umwana ugatwara inda ikakurya ukaribwa munda ukaruka icyo gihe ntabwo uzavuga ngo ntabwo uzaryamana n'umugabo wawe ngo ntabwo azagukenera ngo niwe wabiteye oya nicyo waremewe ugomba kumwakirana umutima mwiza mu buriri sibyo ukihangana ko umuyisilamu arangwa no kwihangana umuyisilamu arangwa no kwikorera ibikomeye nibyo bihembo byawe niryo juru ryawe kubona ijuru n'ugukandagira mu mahwa sawo ni nk'uko bafata imisumari n'amacupa bakabinyanyagiza ngo bakakwereka Edeni hariya bakakubwira kugira ngo uyigereho banze ukandagire muri ayo mahwa urakandagiramo mbikujombe n'uwinyagambura nta bwinyagambura ubundi buba buhari gushaka aljana tu buriya ni imvune gusa ni ukunyura mu mahwa n'inzira y'amahwa inzira y'amahwa rero ni bya bibazo n'ibigeragezo bitandukanye sinzi warwaye sinzi umugabo yarwaye ntabwo uzamuta ngo uhite wigira iwanyu sinzi yakennye ntabwo uzamuta ushobora no kugira amaso ugasanga umugabo wawe ari umunyoni umujura we yashobora no kugira n'ibindi byago agasanga urumva atamuca inyuma wenda kubera ko hari icyo yabuze afite iyo ngeso afite uwo muco ntabwo bivuga iyo ngeso ntabwo agomba guhita ata umugabo ngo umugabo yaguciye inyuma ikindi nakunganiraho gatoya nubwo habamo amahwa menshi kwihangana bitera kunesha iyo abona ibyo bintu byose wihanganye wagerageza uko ushoboye kose kubera kwitangira indowa wagerageje uko ushoboye kose kubera kugira ngo yishime kugira ngo umwubahe kugira ngo agubwe neza nawe arakorohereza naha handi wenda abona ko warwaye agashaka ukundi kuntu abyitwaramo kugira ngo ye kuguteza ikibazo kubera ko ababona wagerageje uko ushoboye kose kugira ngo umwubahe kandi wubahirize gahunda z'urugo n'ukuri nta mugabo wamuhatira ibyo bintu kandi areba afite ihali mbi abagabo ni abantu kandi n'abana beza buriya abagabo ni abana beza ubwo rero Sauda ibyinshi ntitwabivuze dukomeze umugeni dore bagiye kurangiza kumusiga tugomba kumuha umwanya akajya kuryama akanaruhuka haracyari kare ariko gusa icyo navuga hano umugeni wacu n'ubundi nawe asanzwe afite umuco yakoranye yego ntago ari ngombwa ibyo ari byo byose izi ni inama nkeya tuba tunyuramo
hari ibyo twavuze mu ibanga nkuko tubivuga n'ibyo tuzakomeza kuvuga n'ubundi ariko nawe asanzwe azi ubwenge yego asanzwe azi indangagaciro z'umukobwa warezwe yego azi umuco wa kisilamu icy'umugomba ikindi akunda umugabo we afite urukundo rwinshi kandi burya ibintu byose biturutse mu rukundo burya bimeze nk'ubufindo birikora yego ikintu cyose uragikora wishimye unezerewe kubera kugikorera kubera urukundo ruba rukurimo rugukoresha buri kimwe cyose kugeza naho rwose mbese uba wumva wa wakora n'ibikomeye byose ubundi muntu udafite urukundo atashobora kandi ukabishobora wowe kubera rwa rukundo rukurimo afisa rero afite urukundo akunda umugabo we niyo mpamvu numva nizeye nashidikanya ko afisa azadusohokera azaduserukira neza azaduserukira neza kuko hari n'abandi bakobwa basigaye inyuma agomba kubera itara agomba kubera itara barumunabe ikindi agomba kubera itara n'abavandimwe n'abazamukomokaho n'urumuri rugari cyane ibyo rero kuba bizi kandi agomba kubizirikana byabyo byose bizamuha imbaraga niyo mpamvu rero wenda tudakomeje kwizimba cyane tuzakomeza dushatse twakora ni uretse gusezerera abakunzi b'umurimbo TV banze mbwire afisa akantu gato umukobwa w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam witwa Fatima umugabo we yitwaga Ali noneho igihe kimwe haza kuboneka umushitsi waje mu rugo rwabo uyu mushitsi bamwakiriye mu rugo rwabo nta kintu gihari ubukene bubaho ni bisanzwe bavuze ati ninde utahana umushitsi habonetse umushitsi ninde uri butahane umushitsi umushitsi agira imigisha myinshi abari baraho basanga nta kintu bafite nabakene nta kintu kiri mu rugo kandi bazi imigisha y'umushitsi umugabo wa Fatima Ali radiyallahu anhu ikintu yakoze yibutse ko hari ibiryo byasigaye ku manywa by'abana ari byo bari buze kurya nijoro arangije aravuga ati umushitsi n'uwanjye ndamutahana yaramufasha aramucyura amujyana mu rugo ageze mu rugo yongorera umudamu we ambwiye ati dore nkuzaniye umushitsi kwanza yaramubwiye kumugaragara ambwiye ati nkuzaniye umushitsi umudamu arishima kubera ko azi imigisha y'umushitsi ariko noneho agira ikibazo aravuga ati mano kuzanye umushitsi kandi uzi ko nta kintu dufite kwera uzi ko nta kintu gihari uyu mushitsi turamuhiki barangije bajya inama umushitsi ubwo bamuhaye karibu ko akunda umugabo yinyabye ukuntu agiye kuvugana n'umugore we umugabo avuga ati nta kintu wasigaje ku manywa umugore arambwiye ati hari ibiryo bikeya by'abana ariko ndaje turebe uburyo turi bubigenze rero nitugeza ngiye kubishyushya biriya biryo nidukeye ariko imana irashyiramo umugisha imana niyo ishyiramo umugisha mu biryo abantu bakarya bagafungura nyine bakijuta ati ubu ngiye gufata bariya bana mbiyenzeho mbakubite baryame kuko bariye ku manywa nibaburara ntabwo bari bupfe kuko ntabwo umushitsi yarara yayura mu buriri ati ngiye kwiyenza kuri bariya bana mbakubite nimbakubita ndahita mbohereza kuryama bahite bakora iki bahite baricwa n'agahinda basinzire ndabashakira amakosa mbakubite bahite bajya kuryama basinzire ntabwo bari bumenye ibyabaye ntabwo bari buze kugira gute kwishyuza ibiryo hanyuma ntegure biriya biryo kera bakoreshaga ibintu by'ibiti byakaga ndibuze gukora sample ukuntu cyagishirira cyagitara nkizimye yenda nk'agatado nkazimye bamurikishaga igishirira ibishirira ndibushaka ku buryo nkizimya noneho duhite tuvuga yuko wenda umuriro wazimye tutatetse twatetse ibiryo ngibyo nabiteguye ariko umuriro wazimye kubera yenda bacanye ndibishogoshogo ntabwo mbizi n'amashara
noneho nje nawe turajya dukora mu isahani twere ku mushitsi twumvisha umushitsi yuko turimo kurya maze bya biryo abirye wenyine ntabwo ari buze kurabukwa imana yashyiramo umugisha ahaje niko babigenje koko yafasha abana bashakira makosa arabakubita abana bararira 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 bahigihano bajya kuryama baza kurira iyo hirya barashyira barasinzira babikora kwa kundi ejo bagarutse gusari alfajiri malaika jibril wari we gaburiheri yahisa ha message muhammad sallallahu alaihi wasallam abwira muhammad ati ibyara bibereye ku mukobwa wawe imana yandikije juru umukwe wawe n'umukobwa wawe kubw'igikorwa cyaraye kibereye mu rugo rwabo cyo kwakira umushitsi wa mwana we umushitsi baramwikopeshereza numunsi numwe umushitsi naza gusanga uzamwimike udafite sibyo nibiba ngombwa uzikopeshe ariko uzamenye yuko kuba yakugereye mu rugo byonyine ukamwakira neza nagenda kugenda kwiwe naga kugenda kwiwe nibyo bisubizo ariko umenye yuko sawa iyo umushitsi aje mu rugo imana yohereza abamarayika ngo 70 baje gukurikirana uburyo giye kumwakira iyo umwakiriye neza imana ntabwo ibiyobewe yuko uburyo uri bumwakire ntabwo ibi biyobewe ariko hariya mwijuru buriya imana ihora igirana ibiganiro n'abamarayika bayo iyo wamwakiriye neza barazamuka bakajya kugutangira raporo nziza bakavuga n'uburyo urugo rwawe ruhagaze bakagusabira umugisha ku mana kugira ngo imana igirite ikongerere imigisha kandi gukurireho bya bindi bibi biri mu rugo rwawe iyo rero umushitaje agasanga urashonje gushimira imana umuhayo mazi kuko yagiye wallahi imana izana umugisha urugo nurugendwa urugo rutagendwa ruragasindwa n'imana afyo uri kumva basi rero ubwo yenda narekeraho ngaho ariko agaciro kumushitsi uzubahe banyogosenge w'umugabo uzubahe baramukazi bawe uzubahe umuryango w'umugabo wawe inshuti uzabakire neza nibaza bagusanga n'uburi cyubaho uzabaho ururimi rwiza ko hari igihe umuntu ashobora kukwakira agashyira ibiryo aho ngaho yarangiza akigendera ukabona yenda yagiye muri telefone ibyo biryo sinzi niba wabirya wumva wishimye umuntu ntabwo abakurikiye ibiryo abakurikiye umuntu sibyo afisa ngaho nagusubiza ijambo sawa urakoze mubyeyi urakoze nawe